amen. Himbaza Imana, haleluya. Tambira Imana, tamba, tamba, tamba. Haleluya, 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 haleluya. Imana ishimwe, haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Tamba, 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 tambira Imana. Igitondo cyiza, Yesu ashyirwe hejuru, Yesu yubahwe, Yesu yamamare. Haleluya. Amen, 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 amen. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana dusengeramo uyu munsi. Riri muri Yoweri 3, igice cya 3, umurongo wa 1 kugera ku wa 2. Haravuga ngo hanyuma y'ibyo nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose, abahungu banyu n'abakobwa banyu bazahanura, abakambwe banyu bazarota, n'abasore banyu bazerekwa, ndetse n'abagaragu banjye n'abaja banjye nzabasukira ku mwuka wanjye muri iyo minsi. Amen. Imana ishimwe. Ndagira ngo muri iki gitondo dusengere impano ziturimo. Impano ziturimo, ushaka ufite impano y'urukundo, yisengere, ubwire umwuka wera yongera yisukemo imbaraga, yisukemo umuriro, yongere yake, yongere icane. Ushaka kuba ufite impano yo kurota, ufite impano yo kuvuga mu ndimi, ufite impano yo kwerekwa, bwira Yesu yongera gucanira umuriro w'umwuka w'Imana, asukemo umwuka wera, ngo hanyuma y'ibyo nzasuka umwuka wanjye ku bantu banjye. Ubwire umwuka wera w'Imana yongera gusukeho umwuka, wuzure umwuka wera, ugendere mu mwuka wera, ukorere mu mwuka wera, urebere mu mwuka wera. Nibyo turi mu isi bifatika, nibyo, ariko harageze ko twitoza kubana n'umwuka w'Imana. Ni igihe hariho ubwoba bwinshi n'ibintu byinshi, ariko tugomba kwitoza kubana n'umwuka w'Imana. Impano zacu zikore izo kurota. Abantu babandi barota bakibagirwa, ni umwanya mwiza wo gusengera iyi impano yawe, uyisengere kugira ngo umwuka wera yongera yityaze, asukemo amavuta yake. Kandi nta mupaka uriho, ari abahungu n'abakobwa bacu, ari twe ubwacu bose, yewe n'abaja n'abagaragu bose bazarota, bazerekwa, bazahanura. Bafite impano zo guhanura, wongere wisengere kugira ngo iyo mpano ibe igikoresho cyiza gishimwa n'Imana, kizima, gituma Data wa twese ahabwa icyubahiro n'abanyabyaha bagakizwa. Amen. Kwerekwa byose, buri impano yose ufite. Abafite impano zo gusura abarwayi, iyo mpano yongere yaka. Abafite impano yo kwigisha abana, ushaka kuba ufite impano yo kwigisha, iyo mpano yake. Umenye naho ugomba kuyikoresha, hariho n'igihe cyo kuyikoreshamo. Haleluya. Umwuka wera nakwigisha uko ugomba kuyikoresha. Habagaho ishuri ry'abahanuzi, ryari rifitwe na Eliya, agiye arisigire risa. Ubwira umwuka wera ngo unyigishe uko nakoresha iyi mpano wampaye, unyigishe uko yabyara umusaruro mu bwami bw'Imana, ko yagirira umumaro, cyangwa se nkayikoresha kugira ngo nsohoze icyo Imana ishaka. Ukabibwira Imana. Reka bari byo twisengera muri iki gitondo. Hanyuma y'ibyo nzasuka umwuka wanjye ku bantu. Bwira umwuka rero yongera kuzure. Niba uvuga mu ndimi, yongera kuzure bundi bushye, agusukira n'amavuta mashya, amavuta y'ijambo. Niba ufite impano yo gusoma ijambo, yo kwigisha ijambo, wongere ucyare bundi bushyashya, uhinduke ucyare. Umwuka wera niwe udutyaza. Navuga ngo muri iki gitondo tugiye kwityazo muri make. Mu yandi magambo, umwuka wera niwe udutyaza mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Ngo ndetse n'abagaragu banjye n'abaja banjye nzabasukira ku mwuka wanjye. Haleluya. Ni igihe cyo gusukirwa umwuka wera. Ibindi byari byaruzuye muri twe bigatuma umwuka wera atabona ahahagarara, atabona ahakorera. Bivemo umwuka wera atuma yongere yuzure bundi bushyashya muri twe, impano zacu zikore, duhesha Imana icyubahiro. Yesu yamamare. Haleluya. Ndagushima Yesu.
igitondo turaje tugushima, uduhaye ubuntu bwo kubaho, uduhaye umunsi, ntacyo twatanze mwuka wera w'Imana, n'imbabazi zawe n'ineza yawe n'urukundo rwawe, ngushyize hejuru uruhoraho Yesu uri Imana. Shima kubw'ubuntu bw'umunsi, shima ko tubyutse tubasha kuvuga, turiho turagarutse mu buntu bwawe, turagushimira faveri uduhaye, ushimwe ushyirwe hejuru, batubasha kuvuga ni wowe, uhumeka ni wowe ubiduhaye, kandi utugiriye neza, udusukiye ku mwuka wawe ku buntu. Umwuka uramufasha, turi hano ngo wongere udufashe uyu munsi, udufashe uyu munsi, ukorane natwe, wongere utwuzure bundi bushya mwami, dusukire umwuka wera. Yesu waravuze ngo dusigiye umwuka wawe, uduhaye umwuka wawe nk'umufasha, wongere udusukire umwuka wera w'ubuntu, wongere udusukire umwuka wera twuzure, ibindi byari byaratwuzuye bivemo. Suka umwuka wera mu mpano zacu, bafite impano zo kurota, sukamo umwuka wera, bongere barote iby'ukuri, bongere bumve ijuru ribakingukire, ikirere kibakingukire, ibindi byari biri mu kirere cyabo kigatuma batabasha kurota neza, ngo bafate inzozi zabo n'amayereko, impano z'amajwi no kumva, mu izina rya Yesu bifunguke, bibohoke mu izina rya Yesu, mu bindi birere twinjiremo mu izina rya Yesu Kristo. Bahanura ibivuye ku mwuka wera w'Imana, ibyo umwuka azanye, ibyo atazanye bivemo. Suka amavuta y'abafite impano z'urukundo, impano zo kwigisha, buri wese impano wamuhaye mwami, mwami wongere uyisukemo umwuka wawe wera. Haleluya, haleluya, kugira ngo dukore dukoreshejwe nawe, tuvuga abo wasukiye mwami impano yo gusenga no gusengera abandi, kwingingira abandi. Suka urwo rukundo, impano y'urukundo mu buryo butandukanye, suka mwami. Abahanura, bavuga mu ndimi, ibyo byose, buri impano yose mwami, turi hano ngo dusukire mwami. Abazindutse mu gitondo gusenga, muri gusenga mu gitondo, dusukire uyu mwuka wera, dusukire umwuka w'ubuntu, umwuka w'imbaraga, umwuka wo guhagarara ku rugero rukwiriye, aho data tureba bakatwishimira, umwuka wo guhagarara mu gihe nk'iki dushize amanga, tugakoresha impano waduhaye mwami. Impano zasinziriye zikanguke mu izina rya Yesu, impano zazimye zizuke mu izina rya Yesu, impano zitagikora zikore mu izina rya Yesu, abari bananiwe basubizwe intege mu bugingo. Suka mwuka wera w'Imana, suka umwuka wawe, dusukire umwuka wawe, duteze ibiganza, dusukire umwuka wawe mu izina rya Yesu. Turisengeye mwuka wera, utura muri twe, turaganza Imana, fata ikibanza cya mbere, ibindi byawe byarafashe umwanya, bivemo, ibyaha bituvemo, inzira z'igisiyoni zigwire cyane muri twe mu izina rya Yesu. Haleluya, urakoze kubw'uyu munsi mu izina rya Yesu. Ugende kuva buri wese uko asenga, uduhindure mwami, uduhindure tube ibikoresho bizima bishimwa nawe, uduhindure izi mpano mwami zibereho guhesha Yesu icyubahiro, uduhindure duhagarare mu kuri no mu mwuka, tudatsinzwe n'urubanza. Uyu mwuka wera udusukiye aduhindure, uyu mwuka wera udusukiye adufashe cyane, uyu mwuka wera udusukiye bane natwe cyane, kuko dukeneye umwuka w'Imana cyane muri iki gihe mu izina rya Yesu. Dusukire mwami, uyu munsi tuwatuyeho umugisha, umwuka wera ukore kuri buri saha, ukore kuri buri munota, ukore mu izina rya Yesu. Haleluya, twakiriye umugisha w'uyu munsi, twakiriye ubuntu bw'uyu munsi, icyubahiro kibe cy'Uwiteka mu nzira zacu zose. Umwuka wera utubanzirize, umwuka wera utuvugire, umwuka wera utwihishurire, umwuka wera utumurikire, utubere itoroshi, uturinde kuvuga ibyo udashaka, uturinde kujya ahatariho, turinde amahitamo mabi, turinde kuyobagurika, udufate amaboko, udufashe, utwambutse, utugirire neza. Haleluya, uturinde ibitava ku mwuka w'Imana byose biveho, ibitahagurikijwe n'umwuka w'Imana byose biveho. Amazina yacu turayaguhaye mu izina rya Yesu. Urakoze mwami, icyubahiro n'ikuzo no gusingizwa n'ibyawe. Haleluya, haleluya, amen, amen. Umunsi mwiza, Yesu abasukire ku mwuka we, umwuka w'ubuntu, umwuka wo mu ijuru, adufashe kandi atwuzure. Shalom.